Yasashimwe bene data ndabashubuje mwese aho muri abari mu Rwanda abari hirya y'u Rwanda abankurikiye mwese umwami Yesu Kristo abampere umugisha dushimiye Imana ko turiho dushimiye Imana ko turi bazima dushimiye Imana ko tukiyiringiye ndabyizera neza kukiyiringiye mwene data ndabyizera neza ku buntu bwa Yesu Kristo bukiri kumwe nawe ndakwingingira ningingira ngo tubwizere buriho Imana iriho Imana irakora kandi Imana iba mu ruhande rw'abayambaza Imana ishimwe cyane uyu munsi rero tugiye kuganira ku ijambo ryuzuzanya n'iryo navuze ku cyumweru cyashize mugenzi wanjye niba utarabashije kumva ubwo butumwa naba naravuze ku cyumweru gishize ndagusaba ngo ubwumve kuko busa n'ubukurikirana n'ubw'uyu munsi Imana iduhane umugisha munyemerere tubanze dusenge Imana Mana data mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo tugushimiye ubuntu bwawe buturiho tugushimiye isi yose kuri mu biganza byawe tugushimiye ko amaso yawe ahuta azenguruka isi yose mwami ibiri ku isi urabizi abantu bawe urabazi twese uratuzi rero abagiye kumva ubutumwa n'abazabwumva bose ndagusaba mwami ngo ubuntu bwa buzabagereho uzakingure umutima wabo cyangwa ukingure umutima wabo babwumve bumve icyo babwira wumve icyo ushaka ibyiringiro bufite babyakire imbuzi bufite bazakire umuyoboro ubuyobozi ubutumwa mwami reka buri muntu wese unkurikiye agukingurira umutima ukore umurimo wifuje gukora mu buzima bwe ushimwe uhabwe icyubahiro mu izina rya Yesu amen Imana ishimwe cyane uyu munsi rero nkuko mbabwiye turavuga ubutumwa bwuzuzanya bukomezanya nubwo navuze ubushize navugaga ngo ku kibazo cyose ushobora kugira ku kibazo cyose kiriho ukita gito cyangwa kinini gihamagara Imana muri icyo kibazo kandi nuyihamagara uyemerere mujye ku muzi w'ikibazo irakubwira neza ibyo ari byo iraguha igishushanyo irakubwira ibintu aho byafiriye irakubwira igisubizo uko cyaza uko niko twavuze ku cyumweru gishize Imana ishimwe kubwa babashije bose gukurikira ubwo butumwa uyu munsi rero ndakomeje mvuga ngo umugambi w'Imana unyurahe inzira z'umugambi w'Imana kuba hari umugambi w'Imana ku buzima bwawe ku gihugu ku isi ku muryango wawe urahari rwose hari umugambi w'Imana ariko unyurahe umugambi w'Imana unyurahe inzira zawo nizihe reka dusome ibyakozwe n'intumwa 16 turahera ku murongo waho wa 16 tugeze ku wa 34 reka dusome mu izina rya Yesu Umutwe uravuga ngo umukobwa utewe na dayimoni akizwa. Ariko nukurikira uraza kumva hari undi muntu waje gukizwa ndetse benshi. Bukeye tujyaho basengera duhura n'umuja uragura utewe na dayimoni. Yungukiraga bashebuja cyane n'ingemu. Uwo akurikira Pawulo natwe arasakuza ati aba bantu n'abagaragu b'Imana isumba byose kandi barababwira inzira y'agakiza. Iminsi myinshi agumya kubigenza atyo ariko Pawulo abonye ko amurembeje arahindukira abwira dayimoni ati ndagutegetse mu izina rya Yesu Kristo muvemo amuvamo muri ako kanya bashebuje babonye yuko nta ndamu bakimutezeho bafata Pawulo na Sila bakurubana babajyana mu iguriro kubatware babashyira abacamanza bati aba bayuda bahagarika imitima cyane yabo mu mudugudu wacu kandi bigisha imigenzo tuzira kwemera cyangwa kuyikora kuko turi abaroma abari bahateraniye bahagurukira icyarimwe abacamanza babatanyaguriza imyenda bategeka ko babakubita inkoni bamaze kubakubita inkoni nyinshi babashyira mu nzu y'imbohe bategeka umurinzi kubarinda cyane nawe ategetswe atyo abajugunya mu nzu yo hagati akomeza amaguru yabo mu mbago 25 ariko mu gicu ku Pawulo na Sila barasenga baririmbira Imana izindi mbohe zirumva
uwo mwanya habaho igishyitsi cyinshi imfatiro z'inzu ziranyeganyega inzugi zose zihera ko ziri zirakinguka iminyururu ya bose iradohoka iminyururu yabangahe ya bose iradohoka uwo murinzi arakanguka abonye inzugi z'inzu y'imbohe zikingutse agira ngo imbohe zacitse akura inkota ye nuko agiye kwiyahura Pawulo avuga ijwi rirenga ati wikwigirira nabi twese turi hano 29 atumira itabazi aratumburuka mu nzu ahinda umushyitsi yikubita imbere ya Pawulo na Sila maze arabasohokana arababaza ati batware nkwiriye gukora nte ngo nkire baramusubiza bati izera umwami Yesu urakira ubwawe nabo mu rugo rwawe bamubwira ijambo ry'umwami Yesu nabo mu rugo rwe bose mu gicuku kiryo joro arabajyana abuhagira inguma w'ubwe yabateye n'abandi bagenzi be ahera ko abatizanywa nabe bose 34 arabazamura abajyaniwe arabagaburira yishimana cyane nabo mu rugo rwe bose kuko yizeye Imana Imana yacu ishimwe cyane turiho turavuga ngo inzira z'umugambi w'Imana kuko umugambi w'Imana kuba huriho kuko kuba hari umupango Imana igufitiye ibyo byo nende niable biriho rwose nta shiti nta kubyibazaho waba usenga waba udasenga waba warakijije utari wakizwa Imana ifite umugambi ku buzima bwawe rero Imana kuva isi yatangira yaremwa umugambi nyamukuru umugambi shingiro umugambi mukuru Imana ifitiye abantu cyangwa ifitiye umuntu niki no gukizwa nuko umuntu akizwa nuko umuntu asubira mu busabane bwe n'Imana nuko umuntu agaruka mu rugo kwa data nuko umuntu ava mu mwijima akajya mu mucyo witangaza w'Imana nuko umuntu ava mu mutego wa Satani agakizwa akababarirwa ibyaha n'ibicumuro bye uretse no kugira ngo abe ababariwe akazabona n'ubugingo uhoraho mukundwa nteza amatwi uwo ni umugambi watumye Imana iremo umuntu no kugira ngo Imana izabane n'abantu so kugira ngo abantu bapfe batazi Imana so kugira ngo abantu babeho batazi Imana kuko Imana irabizi turiho tutayizi turababara yewe nabayimenye iyo tutazi inzira zayo kubaho tutazi kwikora tutazi inzira zayo turababara turi muri isi turababara ibyo rero ntabwo ari ubushake bw'Imana ntabwo ari ubushake bw'umubyeyi wacu ntabwo ari ku Imana ibishaka nibinaza mu bitekerezo byawe ndakwinginga ujye ubyirukana si ku Imana imeze si ku Imana ikora guhera ku cyumweru gishize twarabibonye Imana itugirire neza Imana ishaka ko umunyabyaha yihana aha hantu rero tubonye iki tubonye inkuru y'agakiza gukizwa kubohoka kubabarirwa ibyaha by'umupfumukazi tekereza na umupfumu arakijijwe si wowe wenyine gukizwa k'umupfumu gukizwa k'umurinzi w'inzu y'imbohe n'umuryango we wose wari umugambi uri ku mutima w'Imana ni ibintu Imana yari ifite ni ibintu Imana yashakaga ni ibintu Imana yifuzaga ahari aho wowe waba unkurikiye uvuga utaha ibyaha bibaho n'umupfumu yakizwa umurinzi w'imbohe wirirwa aziza abantu ubusa ari aho ngaho yemeza ibintu bitanabaho na wowe yabona Imana ariko ndagira ngo nkubwire ijambo ry'Imana riravuga ngo niy'ibyaha byaba umutuku tukutuku ngo Imana irababarira bigahinduka umweru bigasana sheregi ukera pe ukera uwo ni umugambi w'Imana ni umugambi Imana igufitiye wowe unyumva utari wakingura umutima wawe ngo wizere umwami Yesu wowe udashobora gutekereza ko Imana yakubabarira ibyaha byose wakoze amanyanga wakoze ububi bwawe ingeso zawe kamere zawe birashoboka kuriho uvuga utumva ngenda apfuye COVID-19 irampitana corona inangezeho jyewe no kurimbuka ndagira ngo nkubwire unkurikiye ubimenye neza umugambi w'Imana si ukurimbuka no kuzabaho kandi ukabana na Yesu guhaye agakiza ubuzima bw'iteka ryose mbaye nkubitse turaza kongera tuvugane hagati aho rero abandi bankurikiye reka mbabwire iyi nkuru nawe mwene data ushaka gukizwa
tega amatwi by'inkuru wumva ukuntu umupfumukazi n'umurinzi w'imbohe w'inzu y'imbohe baje gukizwa Paulo na Sila bagiye mu butumwa ngo bahita ahantu batambutse hari umukobwa inkuru tubwiye ngo ni umukobwa wakoreraga yari afite esprit de piton umwuka umudaimon umuha kubona ibintu bihishwe kuragura guhanura se ariko akoresheje uwo mudaimon noneho agahora agenda inyuma ya Paulo baravuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo nawe rwose akogeza ati aba bantu nimubumve baravuga inkuru nziza yagakiza baravuga inkuru nziza y'ubukizwa ngaho tekereza kukanwa aravuga ibintu byiza aravuga ibintu biri byo ariko kimukoresha sicyo icyo kintu namwe bene data tuba mu nzu y'Imana natwe tujye tukibaza abantu bose bavuga ibintu by'Imana abavuga ibintu bogeza ibintu by'Imana iki tuvugisha niki abahanura ikibahanurisha niki ntabwo ndi contre abahanura ariko aka kantu konyine kajya kanyigisha ngo umuntu ashobora kumenya ibihishwe umuntu ashobora kuvuga amabanga ariko ni murebe uyu mukobwa ngo umwuka muhanurishaga wari umudaimon ariko noneho hirya y'ibyo hari abantu bari baramufashe mbese bamufata bugwate bakajya bamucuruza iyo mpano ye reka nyita impano y'abadaimon be ikabazanira inyungu noneho ariho hanura nyine ba Paulo akababuza yasaga nokora publicité yarariho akora mobilisation wabireba wavuga uti uyu muntu rwose ariho akora publicité y'abakozi b'Imana ariho akora mobilisation ariko cyamukoreshaga cyari ikindi Paulo nk'umuntu w'Imana yarafite impano yo kureba mu mwuka yarafite impano yo kureba mu isi y'umwuka akamenya neza ikiriyo ubwe ararondora amenya neza ko uriya mukobwa uriya mujakazi ikintu kimuvugisha kitari imana kandi uretse no kuba ariho yogeza ahubwo ni esprit de distraction ariho ararangaza ariho arashyushya ararangaza abantu ako kanya arahindukira acyaha wa mudaimoni wa mukobwa arakira dushima imana aho umukobwa arakira icyamukoreshaga kivamo umukobwa arakira ariko ubwo mu ijuru bishimye arakiza arabohotse intumwa zirishimye nabakirijwe bumvise iyo nkuru barishimye ariko satani ntiyishimye nibikoresho byo byose ntibyishimye ubwo aho niho ibibazo byabaye ako kanya ngo abamukoreshaga bagenda basuleva abandi bantu baragenda bahimba inkuru baravuga bataba abantu aba bayuda bariho barayobya imitima y'abantu bariho barababwira imigenzo n'imikorere n'imyizerere twebwe abaroma tutemera cyari ikirego gikomeye ku bayobozi b'abaroma cyari ikintu kihagije kugira ngo abayobozi bahaguruke ndetse n'ababyumva bose bavuge bati he koko aba bantu ni babi ndiho ndavuga inzira z'umugambi w'Imana inzira z'umugambi w'Imana abantu bavuze ubutumwa bwiza abantu bari ku murimo w'Imana babohoye ndetse n'umuntu ariko ikibazo kirabaye bate he uyu nguyu rero ngo barabafata babatanyaguriraho imyenda barabakubita inkoni barangije bashyize muri prison bamaze gushyira mu nzu y'imbohe babwira umuyobozi cyangwa uhagarara inzu y'imbohe bati rinda nawe ngo aragenda ati kugira ngo batazavamo ashyira hagati ndani arangije ahambira amaguru yabo mbese ibyo byose kugira ngo abe sûr ko abo bantu batazavamo vuba uwo ni Paulo na Sila tekereza nawe abakozi b'Imana bamaze gukora umurimo w'Imana bari ku murimo w'Imana abantu b'Imana kwa nkawe umuntu w'Imana wakoze ikintu cyiza uriho urakora ikintu cyiza ariko gihindutse ikibazo barabakubise mu gicu barahimbaza bararirimba icyo nacyo n'ubundi butumwa barahimbaza kuri bo ubuzima burakomeje kuri bo nta kunyeganyezwa kuri bo nta bwoba kuko bazi neza ko ntabwo bishe ntabwo bibye ntabwo batutse umuntu ntabwo batwaye ibintu by'umuntu nta bindi bibazo bakoze kubwabo bazi neza rya jambo riri mu baro mu munani ngo kubakunda imana
byose bifataniriza mu kubazanira ibyiza byose bishobora gukora cyiza iryo ni ijambo rikomeye mwene data ni ikintu cyo kwizera ni ikintu cyo kwemera igihuzi neza ko nta kibi igihuzi neza ko ntacyo wirega Paulo nuko na Sila bari bameze bararirimba ubundi wakwibaza ngo mu nzu y'imbohe umuntu yaririmba umuntu yaseka umuntu yahimbaza Imana ese hari n'impamvu zo guhimbaza Imana ariko bo bahimbaje Imana ubwo butumwa twarabwumvise abasanzwe basengana natwe muri Omega Church kwa gatatu bwaravuzwe ariko hari impamvu yo kuririmba kuko bumvaga nta kibi bakoze nuko ngo mu nzu haranyeganyega ibintu byose biranyeganyega ndagira ngo nkubwire Imana igikora imirimo n'ibitangaza ikanyeganyeza ibintu biri hafi yawe ikanyeganyeza n'abantu ikanyeganyeza ibintu ifite icyo ashaka gukora ifite umugambi ishaka gusohoza kuri bo ntekereza ko Paulo na Sila nabo bari batunguwe no kubona imbaraga z'Imana zigezaho bagiye kubona babona iminyururu yabo iracitse cyo ni gitangaza iminyururu iracitse ariko sibo bonyine ndacyavuga imigambi y'Imana ku buzima bwawe inzira zayo ibintu bijya biba Imana igushaka ibintu bijya biba Imana igushaka ibintu bijya biba hafi yawe Imana igiye gukora ikintu ibintu binyeganyega bikaba byagukanga cyangwa byagutera ubwoba ariko Imana ifite icyo igiye kugukorera bakundwa icyampa ngo ubu buzima tubumenye icyampa ngo ibintu tubyumve abantu iminyururu ivuyeho barahimbaje Imana ariko si yabo bonyine nabandi bose iminyururu yabo irabohoka imfungwa zose ntabwo bibiliya itubwira imfungwa icyo zavuze ijambo ry'Imana natubwira ngo bibiliya ntabwo yanditse ibintu byose ariko byanze bikunze buriya ziriya mfungwa nazo zifite icyo zavuze zifite ukuntu zatangaye icyo ni cyacyubahiro cy'Imana zifite uko zatanga Imana yishimira icyubahiro cyayo ubwo nkwibukije inyigisho yo ku cyumweru cyashize kuwankurikiye wese Imana izishimira iteka gukora ibintu ku buryo abantu babona ubumana bwayo abo bantu ubwo harimo abajura harimo abibye abasambanye abatukanye abatwaye ibintu by'abandi hari impamvu nyinshi zituma abantu bari muri prison hari impamvu nyinshi ariko dore bo bari muri prison bazira ko bakoze neza kandi bikaba interpréter autrement bikaza kwitwa ikindi bikavuga ko bigisha ibintu bitabaho bari muri prison batanasobanukiwe bazize iki ariko Imana yo iracyari ku ngoma iracyakora barangije rero bose babohotse wa murinzi rero mukuru ubutumwa bwanjye buragana ku mupfumukazi n'umurinzi wa murinzi azayiruka akangutse agiye kubona bona inzugi zirarangaye kuri we igitekerezo cya mbere cyabaye ngo bagiye babantu narindinze kakazi mpemberwa bya bintu nsabwa kurinda ntabwo nyibishoboye akazi karananiye ako kanya yatekereje aba bosi bi ati noneho baranyica kuko akazi karananiye ibi bintu nibiki ariko mukuri nawe tuvugisha ukuri yarazize ubusa ibyabaye ntabizi nawe ntiyabasha gusobanura ibyabaye uretse Imana yo mwijuru na ba Paulo na Sila naho ubundi byabaye birarenze ibyabaye birarenze mwene data mukundwa icyama ngo tujye tureka Imana ikore inyure mu nzira zayo asigaye twidegereze gutabarwa guturuka hera ako kanya rero agiye kwica kuko yavuga ati ni hahandi aho kugira ngo baze banyicereka mbanze niyice basange n'ubundi narwikatiye kuko ntabwo bari munsige nibasanga ibintu ari ibi ako kanya avani inkota ajya kwica Paulo azayihuta aramubwira ati have twese turahari bangahe twese humura nubwo twabohotse nubwo iminyururu yavuyeho nubwo inzugi zirangaye ntabwo ari ibyo ntabwo twagiye ntabwo ari ibyo ntabwo twagiye ikikubwira umurimo mwiza Imana iba yarakoze mu bantu kuri buri etape habaho ubuhamya habaho ibintu byiza abo bantu ntabwo bavuze bati uyu muntu vuba ngo batange amabwiriza bababwiye ati rero ubiminyururu ivuyeho kandi prezida arangaye tugire vuba sauve qui peut twirukanye oya bari bakizeye Imana Paulo yari yaramenye Imana ibishaka kumarika igitego Paulo yari yaramenye ko hari Imana ibishaka kugaragaza uko ikora
icyampa ngo twemere mu bitugerageza mu byo tudasobanukirwa mu byo tutumva icyampa ngo tujye tuguma hamwe igihe cyose uzi ko nta kibi wakoze ariko niba hari icyo wakoze kibi ukihana ariko icyampa ngo tujye dutegereza Imana Imana yari igikora umurimo rero Imana yari igipanga ubuhamya ubuhamya bwari bugikomeza ako kanya baramubuza bamubujije aratuza ariko dore indunduro rero indunduro umugambi w'Imana iyo wishakashakira inzira umugabo ati mwabagabo mwamba bariye mukambira ntabwo ibi bintu mu ijambo rimwe ni nka yavuze ati ibi bintu ntabwo bishoboka atari uko muri kumwe n'Imana ibi bintu ntabwo byakunda atari uko hari ayandi maboko ibi bintu birashaka andi maboko ibi bintu birashaka izindi mbaraga ibi bintu ntibishoboka ibi bintu birenze ibyo najyaga ndinda birenze imanza twirirwa duca birenze ibyo nabonye byose nkuri iki bati dore rero uri hano wakira umwami Yesu Kristo akubabarira ibyaha byawe kandi si nawe wenyine ukureba ubu we n'umuryango wawe murabasha gukizwa niko byabaye barakijijwe we n'umuryango we wose ijambo ry'Imana riradusobanure neza habaye iminsi mikuru amaze gukizwa wubwe yarabatishwe n'abantu be mwumva ikintu byagize vuba ni mwibuka ikintu ubundi twebwe dutinda no kugira ngo abizeye babatizwe babanza kwiga bagashyirwa mu nsengero zimwe bagashyirwa ku gice ariko aha ako kanya arabatishwe ndibaza kuri Paulo nk'umukozi w'Imana na Sila ndibaza kuri za mfungwa zumvise ibyo bintu ndibaza ku bantu abayobora uriya mugabo ese ubwo hari yahemakuru ese ubwo hari izihe nkuru sagatangaro sakumbiro none se ubwo Imana yaviriye mwaho ahubwo Imana nyine ntiyabaga ishaka ikintu imigambi y'Imana umugambi w'Imana wo gukiza uwazimiye icyazimiye icyatakaye urenze ibyo dutekereza niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo inzira zacu sizo zayo ibyo twibwira sibyo yibwira Imana yacu ishimwe cyane noneho wundi munsi mukuru wabaye habaye ikintu gitangaje wubwe arababwira ati nimuze ngo arabajyana nijoro aboza inguma kandi ngo numwe bahagarariye izo nguma wubwe arabuhagira umva nawe umurimo w'Imana umva nawe umurimo w'Imana umva ibyiza Imana ishobora gukora uwari umwanze ejo uyu munsi ahindutse inshuti utumvaga ibintu ejo uyu munsi arabyumva kubera iki umucyo waje kubohoka kwaje imbabazi zabonetse Yesu ashimwe cyane uwo ni umugambi w'Imana Imana yaravuze ngo nta kindi cyayizanye keretse gutanga ubugingo ndetse bwinshi ariko Satani nta kindi kintu cyamuzane keretse kwica kwiba no kugira gute no kurimbura nta kindi kintu cyamuzanye we nibyo ngibyo yabagashaka nibyo ngibyo yabagashaka dusubira inyuma twibuke ari wa mupfumukazi wahawe agakiza ku nzira aba bakozi b'Imana bigendera ni murebe abantu bararakaye bamukoreshaga murebe ibihembo bya Satani nta kindi keretse kwica kwiba no kurimbura nta kindi kintu akoresha abantu ashyira abantu mu bubata butuma buzura ubugome buzura ububi buzura ibyaha buzura inama mbi dore ni kuri ya Satani akoresha umuntu yarangiza agashaka kumuhemba agakobwa nuko nguko kakoraga Satani yaramugize igikoresho kandi noneho akazanira inyungu ariko umucyuraza umukobwa arakizwa umurinzi w'imbohe y'inzu arakizwa nabo mu rugo rwe rwose ngo iki cy'Imana yashakaga tekereza ko Imana yashakaga icyo kintu tekereza ko kuva kare kose ntabwo Imana yarebaga ngo Paulo na Sila ngo reba bari mu nzu y'imbohe ngo barababaye ngo bafite agahinda urebye iriya sene twese turebe iriya sene twakwibaza iki twakwibaza iki turebe iriya sene niki twese twavuga hari uwakubwira ngo dore ibyago Paulo na Sila bagize turebe iriya sene hari uwavanamo iki ngo yo mbega ibyago Paulo na Sila bagize kubona bigenderaga bafuga ubutumwa koko bakaba bahuye na biriya hari undi wavuga ngo iki ngo mbega ibyago by'akakobwa buriya se bariya abantu kakoreraga koko ntabwo bagahemukiye buriya se ko kabohotse barababaye hari uwakuramo iyo nkuru hari uwundi wavanamo inkuru yo kuvuga ngo iki ngo mbega gukubitwa ngo mbega inkoni
mbega gutanyagurizwaho imyenda, mbega ukuntu abakozi b'Imana nta cyubahiro bahawe. Buri muntu wese yakwirebera ibyo ashaka. Iriya sene yose, nawe wowe unyumva, iriya sene ishushanya ubuzima bwawe rimwe na rimwe. Ibyo nawe ushobora kuba unyuramo, ibintu unyuramo utumva, ibintu udasobanukirwa, ibintu tudasobanukirwa, reka twe kujya tubishyiraho ubusobanuro. Ibintu tudasobanukirwa, ariko urebe ku Mana hari umugambi. Ku Mana yo ntabwo yarebaga gufungwa iminsi babamo, gukubitwa, gutanyagurizwaho imyenda, kubeshyerwa, guhembirwa. Ni murebe biriya bintu byose byabaye. Imana biriya bintu byose ntabwo yabihaga agaciro. Yesu ashimwe cyane. Iyo Mana usenga, uyu Yesu twizeye, ntabwo yabihaga agaciro. Ntabwo ari byo byari biremereye ku munzani. Ku munzani w'urugendo rwa Pawulo na Sila si byo biremereye, ahubwo hari ikintu kimwe cyari kiremereye: ku gutahura icyazimiye, kugarura mu rugo abatakaye, kugarura mu rugo umwana w'ikirara. Icyo nicyo cyari kiricyo, icyo nicyo cy'ingenzi. Umugambi w'Imana kukugirira neza rero, nawe unteze amatwi, unyura ahantu udatekereza, bica ahantu udatekereza, ariko iyo uturije Imana bisohoza ibyiza. Yesu ashimwe cyane. Ziriya nzira rero nzisobanura nk'iki: ni agatogo, ni uruvange. Iriya sene ni gato, ni uruvange rw'ibintu byinshi ariko birangiza biryoshye. Yesu yatubwiye ngo iki? Yesu yaratubwiye ngo mu ijuru haba umunezero mwinshi, ngo iyo umunyabyaha umwe yihannye. Abigereranya n'iki? Ngo ni nk'umuntu waba afite intama ijana, ngo agasiga 99 akajya gushaka imwe yazimiye, ngo haba umunezero kuko iyo ngiye igarutse. Kimwe na wa mwana w'ikirara w'umujuruka 15, ngo habaye umunezero, isarambura amaboko avuga ati: yo umwana wanjye yari yarazimiye aragaruka. Ni ko umunezero w'ijuru umunyabyaha umwe wihanye kuruta abandi bahasanzwe. Ni murebe ikintu byatwaye, murebe umurimo wabaye, murebe ibintu byose byajegeye kugira ngo le geolier cyangwa se uriya muyobozi cyangwa urinda prison we n'umuryango we, ni murebe ibyononekaye mu maso yacu byapfuye, mu maso yacu ibyo dushobora kuvuga ngo byatakaye, byononekaye, mbega igihombo, mbega, mbese bya bintu abana b'abantu twibaza. Ariko kugira ngo umuntu umwe akizwe ndetse na wa mupfumukazi akizwe, ntacyo bitwaye ko babatutse, ntacyo bitwaye ko babahimbiye, ariko mu ijuru baravuga ngo ntacyo. Ariko umugambi wanjye uraza gusohora, umuntu araza gukizwa, umwana w'ikirara araza kugaruka mu rugo, intama yari yazimiye iraza kugaruka mu rugo. Imana yacu ishimwe cyane. Uwo rero ni umunezero mu ijuru. Ngibyo ibintu Imana ibiriho. Ngiki kintu dukwiriye kumva bene data, tukamenya ngo Imana iba ku murimo nk'uwo nguwo. Yesaya 43 yabivuze neza, munyemerere tuhasome mwumve icyo agakiza, icyo gakuta, igiciro cy'agakiza, igiciro cyo kukuronka, igiciro cyo kubona uwazimiye, igiciro cyo kubona uwatakaye, ikiguzi cyo kugira ngo Imana igarure mu rugo umunyabyaha. Icyama ngo we nanjye tubyumve, tubabare abanyabyaha, tubabare abarimbuka, tubabare abarimbuka nka kwa kundi Uwiteka yatumye Yona. Kamubwira ati: Yona, nta kintu bikubwiye wowe ko ubabariye uruyuzi rwakuze mu ijoro rimwe rukagutwikira ukagubwa neza, none ndarukoze ruvuyeho, urarizura babaye uranga ko ngutuma inini we ukiza bariya abantu banjye bariyo batazi indyo n'imoso, ntacyo bikubwiye? Kuki wibwira ko njye ntababara? Bakundwa nshuti z'umusaraba, mu ijuru hari Imana ibabaye abatarakizwa, mu ijuru hari Imana ibabaye abarimbuka, mu ijuru hari Imana ibabaye isi irimbuka, isi iri mu mwijima, ibyaha bigwiriye, akaga, ubugome bugwiriye ku isi, hari Imana ibibabaye. Mwene data mukundwa, hari Imana ibibabaye. Icyama ngo urebe iburyo n'ibumoso bwawe, ubirebe nawe, urebe abantu bakiri mu mwijima, Imana irabababaye kurenza uko utekereza. Tekereza ibintu byatumye Sawuli na Pawulo na Sila bajya mu nzu y'imbohe.
none wowe utuntu duto duto tukugeraho kugira ngo umugabo wawe akizwe utuntu duto duto tukugeraho kugira ngo umugore wawe amenye inzira y'ijuru kugira ngo bene wanyu bakizwe kugira ngo usobanukirwe icyo Imana yashakaga nawe ugasakuza reka dusome Isaya 43 umurongo waho wa gatatu kugera kuri kane reka bariho dusoma sinobihera ku murongo wa mbere ariko dusome gatatu kugera kuri kane Uwiteka yabwiraga Isirayeli ngo kuko ndi Uwiteka Imana yawe uwera wa Isirayeli umukiza wawe nagutangiriye ibuka Isirayeli we kugira ngo nkubone nagutangiriye Egiputa ho incungu Etiyopiya ni Seba nahatanze ku bwawe kubera iki kuko wambereye inkora mutima kandi ukaba uwo kubahwa nanjye ndagukunda nicyo kizatuma ntanga ingabo zigapfa ku bwawe n'amahanga nkayatangirira ubugingo bwawe Imana yacu ishimwe cyane bakundwa mwumve no kugira ngo Isirayeli ishushanya wowe ironkwe ngo ntabwo natinye Egiputa narayitanze Etiyopiya ni Seba narahatanze kugira ngo wowe Isirayeli wanjye nkuronke nawe usubiye inyuma wowe unyumva we nanjye dukwiriye kuba barabarimbuka dukwiriye kuba barisi mukaga wibuke muri usubiye inyuma ukareba kugira ngo ukizwe ukarebe bombori yabaye igihe waronse agakiza ukabona ibintu byabaye byonyine Imana ikakwereka bagusengeye igakwereka bakubabaye waca bugufi wavuga utari kongeye nsengera ndi nge nemera kubabara ngo abandi bakizwe nemera guhomba gato ngo abandi bazamurwe nemera gutanga ikiguzi gitoya nemera kurekura umubiri wanjye nemera kunyura inzira y'umusaraba nkababara gatoya kugira ngo abandi babone agakiza ndagira ngo nkubwire ngo niki Imana iriho Imana nuko ngukwirebo iyo tutabashije kuba muri visa yo cyangwa perspective zayo ngo twumve umugambi munyamukuru wayo dushobora kurata byinshi mu rugendo dushobora guhomba byinshi Imana hari ahantu yemera kukunyuza bikarangira bifite ikintu byaremye Imana ishimwe ijambo ry'Imana rirambwira muri Matayo 5 ngo hahirwa ababa persécuté pour la justice abantu bahorwa gukiranuka gukora ibyo gukiranuka gukora ibyiza gukora ibitunganye ukihanganuka ababara gato kugira ngo kuko abo nibo bazabona ubwami bw'Imana mukundwa we wahawe agakiza ndagira ngo nkubwire ngo inzira nk'iza Paulo na Sila birashoboka cyane birashoboka rwose ariko benshi bakabona Imana benshi bakazabona Imana Paulo na Sila rero muri prison ntabwo bigeze bivovota ntabwo bigeze binuba ntabwo tubumva basakuza ahubwo tubumva bahimbaza Imana twumva bahimbaza Imana uyu munsi wakubwira ngo mu gihe cya coronavirus himbaza Imana wabyemera twebwe abamenye Yesu nk'umwami n'umukiza ese aho ntitwavuga nka rya jambo duherutse kumva ngo ubuse ndahimbaza Imana kuki ariko bahimbaje Imana bari mu nzu y'imbohe bazira iki ibintu batakoze nta n'ikibi mwene data mukundwa hari ibintu bishobora kukugeraho nta kibi wakoze ariko Imana izi neza ko hamwe nabyo hari umuntu uza gukizwa hari umuntu uza kwitegereza urwo rugendo hari ubuzima buza kuvamo ngiye kurangiza mbabwira ngo cyagiye turi mu nyine cya coronavirus kizashira bakundwa kizashira rwose ariko uzakomeza ubeho ugomba kumenya imigambi y'Imana ugomba kumenya iby'Imana igushakaho ugomba kumenya mu rugendo rwawe n'Imana mukora mute Imana ikorite Imana ishaka iki ibuka urukundo rwa Yesu yagukunze umugabo umwe witwa Kayafa yigeze kuvuga ngo ariko ntimuzi ko ari iby'igiciro ngo ku bwacu ngo ko umukiranutsi umwe apfira abantu benshi apfira abanyabyaha ngo kugira ngo ubwoko bwose burimbuke umuntu umwe gutambwa umuntu umwe kubabara umuntu umwe kunyura mu nzira ifunganye umuntu umwe kunyura mu bintu bibabaje ariko hakazavamo ubuzima bw'abandi ndagira ngo nkubwire Pawulo yabitubwiye neza mu Bakolosayi 1:24 reka naho masome yaravuze ngo imibabaro ya Yesu ngo none nishimiye amakuba yanjye yandikiraga Abakolosayi ngo ku bwanyu
ngo kandi byasigaye ku byo Kristo yababajwe ngo mbisohoze ubwanjye mu mubiri wanjye kubw'umubiri we ari wo torero. Pawulo ngo les souffrances de Christ, imibabaro ya Yesu iyo atarangije ngo waremera ikanyura mu mubiri we ni nk'ibi nyine ikanyura mu mubiri w'akababazwaho abitewe n'itorero abitewe no kubabazwa kugira ngo itorero ryunguke kugira ngo wowe nangiye umunsi twunguke. Inzandiko nyinshi Pawulo yatwandikiye zidufasha uyu munsi yari mu nzu y'imbohe yarakubiswe yarababajwe yarabeshyewe yagize ako benshi babivanyemo ubuzima. Mwene data we wakiri Yesu nk'umwami n'umukiza, ndagira ngo ugere kure urebe umugambi w'Imana, urebe umugambi w'Imana. Petero gusa yaratubwiye ngo twitonde, ngo twitonde, ngo twitonde hamwe n'umugambi w'Imana, ntitukazire ko turi bakaziteremo, ntitukababazwe. Pawulo we yababazwaga ibintu azira ubusa kubw'itorero, kubera ubutumwa bwiza ashyira itorero, kubera ibyo agomba kwigisha itorero. Hariya yaziraga ko umuntu agomba gukizwa, umuryango ugakizwa. Buriya mu ijuru tuzasanga hirya yuriya Jeoliye n'umuryango we, tuzasanga n'abandi bantu benshi bakijijwe kubera wumva uko Imana ikora, uko Imana ikiza isi. Petero rero yaratubwiye ngo twitonde, tutazira ko twibye twishe turi bakaziteremo, tuzira ko twakoze nabi, oya, ahubwo batuzize kudukora ibyo Imana ishima. Ndakwinginga mu izina rya Yesu, reka we nanjye twe kurira cyane, twe kugronya ku kantu kose twe gutera hejuru, ahubwo twinjire mu mugambi w'Imana, twinjire mu nzira z'Imana. Utangire guhera uyu munsi uvuga uti, Mwami Imana, ni iki kintu ushaka mu buzima bwanjye? Ni iki kintu umbwira ngo ninihangane gato? Ni iki kintu umbwira ngo ninihangane tubigendanemo, ngo nunyura mu mazi nzaba ndi kumwe nawe, mu muriro tuzaba turi kumwe? Hariya Yesaya tutasomye ku murongo wa mbere wa kabiri. Ni iki kintu unsaba kwihangana ngo n'abandi bazamurwe, n'abandi bakizwe, n'abandi babone agakiza, cyangwa se n'abandi babeho neza kubera ko wihanganye gato? Tukiri muri iki cyorezo rero dusengera tuvuga ngo Mwami Imana dutabare. Ni ukuri ndagira ngo nkubwire ngo imigambi y'Imana irenze uko dutekereza, iby'Imana yibwira birenze ibyo dutekereza. Imana izi ibyikora, Imana irareba, Imana ntisinziriye, Imana ntiyadutaye, Imana ntiyatwibagiwe, Imana ntiyatwirengagije. Ariko ndagira ngo nkubwire gusa, reba hirya no hino, reba hafi yawe, ababuze ibyiringiro, abarira, ubabwire. Ubabwire Yesu, ubabwire Umukiza, ubabwire ngo hari umwanya mu muryango w'Imana, ubasengere, umubwire inzira y'amahoro, umubwire kubohoka, umubwire kuva mu mwijima, umubwire ubabarira ibyaha, umubwire uruhura umutima, umubwire utanga amahoro arambye, amahoro ahoraho, kandi ntabwo yamuha kuri ubu buzima gusa, akazabona n'ubugingo uhoraho. Ndangije rero ngarutse kuri wa muntu twatangiranye, we wankurikiye uyu munsi ukaba uvuga ngo n'umupfumu yakizwa, n'umuntu wafunze abantu abaziza ukuri, abaziza ubusa, yakizwa, yakwihana, nawe yaca bugufi. Wowe ukareba ugasanga ibyawe biri petit petit, ukavuga uti yewe njye sindageza hari, cyangwa se ukavuga uti reka danjye ibyanjye birarenze. Ndagira ngo nkubwire ngo uciye bugufi, nakubwira ngo mu muryango w'Imana haracyari umwanya wawe, kwa data hari umwanya, kwa data hari umwanya, hari iyo n'umwanya wawe. Uciye bugufi ugahamagara Yesu mu mutima wawe, tukamwambaza, tukamuhamagara, wababarirwa ibyaha byawe byose, wakizwe uyu munsi. Nta nubwo ari ukugira amahoro gusa no gukira ibyaha no kubabarirwa ibyaha, ahubwo wakwandikirwa ubugingo buhoraho no mu ijuru twazahabana. Uranyemerera rero tuze gusenga tubivuga. Nawe rero unteze amatwi, ujya wibaza ku bibazo bikugariza, ibintu unyura mutazi, ibintu wicara ukavuga uti njyewe ndazira iki, njyewe ndazira iki, njyewe ndazira iki. Ihangane urebe umugambi munini w'Imana, ihangane unyure mu nzira ifunganye, ihangane unyure mu nzira y'umusaraba gato, ubabazwe gato, wemere kubabara gatoya, maze Yesu Kristo
muzukane nawe niba twemeye gupfana nawe tunazukana nawe mu cyubahiro cye twihanganye gato twihanganye gato kandi imirimo y'Imana igakoreka hirya no hino aharaho harabagomba gukizwa ku bwawe aharaho harabakeneye ubuhamya bwawe aharaho harabakeneye ko ubaremesha ibyo wanyuzemo byihanganire reka nawe dusenge mwami Imana ishobora byose ndagushimira amagambo yawe yuzuye ubwenge yuzuye imbaraga mwama magambo yawe tuyashakishije ubwenge bwa kimuntu ntitwayatahura ntabwo twabyumva ariko nkuzaniye umuntu wese wankurikiye mwami imbere na mbere nkuzaniye umuntu mutima urega ngo ndi umunyabyaha ndi umugome ndi umuntu mubi sindi mwiza sinkora byiza mwami uwo wanagerageje kwihindura bikamunanira mwami gukiza no kwawe kubabarira ibyaha no kwawe guhindurira umuntu ukamuha ubuntu bwawe ukamuha ubuzima bushya intangiro nshya n'ibyawe mwami Yesu ndasaba ngo wowe unkurikiye ukingura umutima wawe uyu munsi Yesu atahemo umwemerere Yesu aze mu buzima bwawe aguha ubuzima bushya akubara ibyaha n'ibicumuro byawe kandi akuyobore guhera uyu munsi kuko ijambo rye rimbwira ngo ni wowe nzira ukuri n'ubugingo ntabwo ushobora kujya kwa data utamunyuzeho ngaho uyu munsi nabigukorere fungura umutima wawe umwemerere wemere ko akubara ibyaha n'ibicumuro byawe byose kandi uyu munsi umubwire uti data ndemeye umwami Yesu ndemeye imbabazi ndemeye ko ndi mubi ndemeye kuba umwana w'Imana mwami Yesu ndagushima ibirenze ibyo mvugura bimubwira umwuka wawe urabimubwira mwami ushimirwe kubabarira ibyaha n'ibicumuro ushimirwe gutanga ubugingo buhoraho na mwene data rero dusangiye urugendo utarahishurirwa umugambi ufite nyamukuru ku buzima bwe yuko ushobora gukoresha ubuzima bwe kugira ngo urobe benshi uhindure benshi uhindure benshi ku bukiranutsi reka mwami umuhe guca bugufi umuhe kubyakira mwami uvane inyegamo ku maso ye mwami guhera uyu munsi arebe hirya no hino arebe byinshi bishobora gutungana yemeye kugendana nawe yemeye kwika akababazwaho gatoya nk'uko waduhaye urwo rugero akagendana nawe akabana nawe kandi ukamurindira muri ibyo birura ntagira icyaba nk'uko warinze Paulo na Sila ntagira icyaba kandi ukarangiza ufite insinzi wireherejeho benshi mwami bidushoboze tukiri kuri iyi si bidushoboze wireherezeho benshi ukoresheje ubuzima bwacu ukoresheje uyu mubiri wacu ukoresheje ubu bwato mwami wireherezeho benshi ushimwe kutwambika imbaraga ushimwe kutwambika mwami kubyakira ushimwe kuduha kubikunda ushimwe mwami ko udukiza kwizirikana ubwacu ahubwo tuzirikane n'abandi icyubahiro n'ikuzo bibi byawe wakoze kubw'ubutumwa bwiza wakoze mwami kuri twebwe ababuvuze mwami Imana ishobora byose ndetse n'abadukurikiye twese urakoze mwami reka nkwereke rero mwami abanyarwanda abantu bose ku isi mwami bababaye kubw'iki cyorezo mwami coronavirus ndagusaba mwami ngo dutegereje gutabarwa guturuka iwawe mwami turabizi hari umugambi turabizi hari ibyo wibwira turabizi hari ibyo wibitseho mwami duciye bugufi tuvuga ngo ibyo ushaka bibe ariko kandi no kudukiza udukize no kuturengera uturengere mwami no kudutabara udutabare kandi mwami tugenda dukurikira intambwe zawe dukora ibyo dusaba tuganduka ushimwe uhabwe icyubahiro turakwizeye mu izina rya Yesu amen.